uriya si mama Wabapampe, uriya muntu si mama Wabapampe. Ayayayayayayaya bagana ngangasha aragucecekanye. Reka tuyone gake gake, uri kubona ahantu bagiye kwinjirira, tuyone ahantu bagiye kwinjirira. Ndagira ngo tubikurikirane neza neza gatanu kuri gatanu, ubona ko kameramani wanjye ibi byose ari kugenda bikurikirana gake gake. Yese kana njye ngore zikaze ko no kwenyigana byacu umunsi ku munsi nkuko bisanzwe rero ni T Bless na none mu mihanda ya Kigali. Aha twageze naho bita kuri Chique, turamanuka muri Kigali njya mbereke neza umujyi wa Kigali kuntu uza kuza kumeze. Ni mu mihanda ya Kigali kuri nijo ni T Bless na none T Boy T Biswag Baddest Barbie bo mu class ya kubaba the top ambassador sound the machine the mic is no one leaves your blessings of a blessing the top hustler Mr Humble Man the Baddest w'abanyarwanda. Ubu tuvugana naho twamaze kugera ahantu bita mu mujyi wa Kigali, ahantu ahantu bita kwa Makuza anini mikona hejuru yaho. Aho ngaho ni hamwe mu hantu nzi neza ko abantu bakundanye bamara gukundana ntibigenda neza, bajya bakunda kuzamukumva ngo bahiyahure cyangwa byarenze gute, ariko si mubwiye ngo zahiyahuriye umuntu wanjye. So umunsi wa twamaturimo turamanuka ndagira ngo nkwereke muvuma za Kigali ukuntu ziza kuza kuba zimeze cyangwa ukuntu ziba zimeze. Ndagira ngo tumanuka neza cyane, tugenda neza cyane. Hari ahantu muri kora hanze hari icyapa cya Infinix, muriho murakibona, murabona ahandi hantu hari icyapa cya 200 hotel. Iyo hotel musaga muyizi neza cyane, ngo tuze kuza kumanuka neza cyane kugira ngo byose bibanze kugenda neza cyane gatanu kuri gatanu. Unity blessing ibisanzwe mu mihanda ya Kigali, murabona ko muvuma ni masaha nijoro. Nari niviriye mu kazi ka Kigali cyangwa se niviriye mu kazi ka nijoro, ariko kugeza nijoro maze kuma nijoro ndavuga ati riko kuko byanda kose mbashe kuba nabatembereza abantu mukunda gukurikirana ibiganiro bya Fanny TV show kugira ngo mbashe kumenya ukuntu ibintu byose bimeze. Reka tugendane neza cyane gatanu kuri gatanu. Musore bimeze bite se? Ni neza se? Basore ba Kigali bari mu gushakisha, nta numwe wakuvugisha. Reka ntabwo bibaho, ntabwo bibaho. Mu agent imeze bite se? Ni neza se? Watsuje wa mukobwa ariko nta kintu bitwaye. Reka nanjye buriya nanjye mba ndi gushakisha bawe mubeshye se? Imeze se? Amakuru shise? Imeze ute se? Nta no kumvugisha. Bari ku karibwe, reka nta kintu waza umubwiye. Iyi ni Kigali nkuko muri kubona, wewe nta bintu by'imikino biba bihari. Buri muntu wese bari gushakisha. Hariya muri kubona naho bita muri Chique cyangwa se ahantu benshi bazi nka Chique cyangwa se ushobora kwibaza ngo biba bimeze gute. Hariya naho bita muri gare, ariko ndagira ngo tureke kwinjira muri gare kubera yuko ntabwo tugiye gutega, ahubwo turi kuzenguruka iyi Kigali yose uburyo iza kuza kuba imeze neza cyane gatanu kuri gatanu. Uyu muhanda muri kubona uzenguruka impande ya gare cyangwa se uzenguruka impande ya gare. Hari andi ngo kameramani wanjye abashe kumfasha neza cyane, mubashe kubona iriya hoteli. Ni hoteli bita 200 hoteli cyangwa se 2K hoteli. Hari andi kora bita naho bita muri Infinix, naho twahereye aho bita kwa Makuza. Naho twahereye mubasha kuba mwabasha kumenya ngo hano kwa Makuza abantu benshi bahamenye bumvishije ngo hari umukobwa ngo wahiyahuriye cyangwa se bumvishije ngo hari umukobwa wagize gute wateye ubuzima. Turaje kumanuka aho ngaho, turi tumanuka bita muri Chique, tumanuka kuri Chique gato. Ndagira ngo aho ngaho tuzengurukane mu mihanda ya Kigali, tuhazenguruke neza cyane. Reka tugende tugera ahantu abamotari bakunda guparika kuri Chique cyangwa se ahantu abamotari ba Chique. Mutwihanganiye ku kintu kijyanye n'amashusho, ni amashusho ya nijoro muri buze kuza kuyihanganira, ariko nta kundi uko byagenda kose kameramani wanjye agerageza kugenda afasha kugira ngo kubera ko niyo masaha nari magereyemo y'ijoro, ariko uko byagenda kose ndagira ngo tubashe kubigenderamo. Muri Kigali rero amasaha bari muvuma za danje, hari muvuma za danje. Urabona bariya ni abantu barimo bumvikana cyangwa se bumvikana ibiciro. Motari umwe iyo byanze byanga bikunda ahita agera gute, ahita agera ahandi. Kanyabunyobwa bimeze bite se? Bimeze neza se? Meze neza ni amahoro. Buriya bunyobwa uri gucuruza mbega ubugurisha gute? Bunyobwa se ubugurisha bw'ijana bwa desi. Ugurisha bw'ijana bwa desi? None kuvuga ngo njyewe nshobora kuba nafite umwanzuro nkandi wibikiranya kugurira ubunyobwa bwa desi ari urugero, si byo? Ubwa desi waburangura wahita wongera ukarangura n'iki ndamutse nkugura ubunyobwa bwa desi? Nahita ndangura n'ubundi bunyobwa bwa desi. Bwa desi ubwo baba bungana gute? Ni buteya nyine. Bwari buteye ubwo ku kigero ku munzani wapima angahe? Wapima angahe? Gapima kumunzani? Gapima buke cyane pe. Gapima buke cyane. Ubuzima bwa Kigali ubona ko bari ibintu binagoranye. Sekirite imeze bite se? Uri kwishyuza abamotari cyangwa uri kwigurira nawe? Uri kwigurira ubunyobwa mpamvu ndimo wari? Uri kwigurira ubunyobwa? Aba bana bajyaga na karemeye cyane mpamvu. Wowe rero urabataka. Ati mpamvu ndi kwigurira ubunyobwa. Ubuzima bwa Kigali ubona ko nta madamu ameze bite se? Ni neza se? Uri gutega umumotari? Iyo ateze umumotari wa mbere bikanga ahita ahindura. Kigali ni uko iyo umeze nta bintu bibi. Motari umeze bite?
nano kuvugisha ari gushaka amafaranga kugira ngo aye kuri mudamu byagenda ariko nagira ngo murabona ko Kigali no kabyara no Kigali no kwimeza ngo ari kuri shike nuko muri murabona ni T-Bless mu mihanda ya Kigali yingi ni shike muri kubibona neza ngani ni imbere ya gare ahantu hadafite umwanya wo gutara vuga ati ndajya muri gare nje kujya kugira gute nje kuba navuga ati nje gufata umurongo ku modoka so aya kamera mana wanje tugenda neza cyane kugira ngo tubashe kugira gute tugende utembera zintu byose gatanu kuri gacyano cyane kwa tanu kamera tugende turacyari gukomeza neza mu mihanda ya Kigali hano muri kubona ahantu imbere ya gare yani imbere ya gare gare iri munsi ya shiya za shike ku ruhande rwa shike uko wabyita kose ndagira ngo ariko cameraman ndebere neza iri hasi ya modoka fana kunda kugendaho yasi ya modoka fana kunda ariko numvishije yuko byanga bikunda ashobora kuba hari umuntu yamaze kwemerera iki yamaze kwemera ngo stempa ngo ari umuntu ngo yemere stempa ariko yaburemere ku stempa ndashaka kumukurikira kamera umfashe utugende gace cyane bucece gace cyane imihanda ya Kigali biba bigoye cyane kwigenda muri ibyo nawe bakugonga niyo mpamvu ndi kugenda avuga ati mwe kabyaranye uri kubona kanga abantu bose bari mu njyana y'ubucuruzi n'iki n'iki ariko byose ntabwo babyoroshye kandi nabwo hano gato batatubona wa mugabo reka dusa nk'abijishaho gato tuye twikomereza hari imbere ariko rero ni abamotari bose barimo baramanuka ari umuntu yari umuntu agira ngo afata umwanzuro akavuga ati ngiye gutega kameramanu uze kumfasha unyerekere bari abantu wenda n'ubuki bari abantu uze kuza kubanyerekera kameramanu mfashe bimfashemo neza cyane bigende neza gatanu kuri gatanu ni ukuvuga ngo hari igihe ufata umwanzuro akavuga ati ngiye gutonda umurongo wenda wo ku modoka ariko namara gutonda umurongo wo ku modoka mbonye abantu ari benshi kandi mfite gahunda ari kwihuta yamara kwihuta akabona biranze yamara kwanga akavuga ati ngereka nimanukire ngire gute nifatira akamoto yamara kwifatira akamoto akagera hagera amahoro kandi akagera neza cyane ariko iriya modoka nabonye arimo ifana akunda kugendamo niyo mpamvu ushaka ko tuza kubanza kubibona neza tugende gake gake kameramanu uze kumfasha umfashe tuyigendemo gake arageze ngo hari umuntu uri kubabagara aha ngaha ariko nta muntu uri kubamagara kameramanu uze kumfasha byose bigende gake gake cyane kandi byose bigendemo neza kameramanu uze kumfasha yumve ko atari ba banyamakuru baza batubeshye kameramanu fasha ubigendemo gake batwihangariye kubw'amashusho ndabizi neza ko ni nijoro kameramanu bitwara gake reba uriya si Wabapampe uriya muntu si na Wabapampe ayayayayayaya madamu ameze gutya ntabwo yamvugisha ari kwigendera ntabwo yamvugisha bari kwigurukira batinye kwambuka umuhanda se cyangwa batubonye mukabyara mwana uze kubimfashamo cyane kabisa byose bigende neza cyane papa ameze gutya ntabwo yanamvugisha aho Kigali ni uko imeze buri wese wareba ibye gusa niyo mpamvu kuba yambona naba ndi mu biki kameramani genda gake kameramani mfasha kameramani gake kameramani dore mama wapatanye atari gute uriya nimba wapatanye namubonye nigeze kubona ikiganiro bigeze gushyira hanze ari kuvuga ko afite gahunda ko yamugurira ibintu ariko namaze kubona ko amaze guparika imodoka mbona ko ari we uri mu modoka ndavuga ati byanga bikunda ashobora gusanga agiye kumugurira ibyo bintu kuko yabyeye yamwemereye fana ashobora kuba atari b'abanyamakuru bane bazabeshya abantu ko abuze kubagurira ibintu izi modoka se zigiye kugongana mbese mugabo kuko muri gukuraga amafaranga ngaho ndikwishyuza musaza urimo urishyuza babivuze ngo imodoka yawe iparitse hariya dushyiraho amaguru akavuga ati ndakwishyuza ubu ugomba kwishyura nta mikino ufite ntayo utandangaza gatuma ibintu byo gufata bincika kameramani ngo tugende gake ino modoka bayipake bs dore wakabyara mwe iba itwara abantu benshi kandi ikabatwara nta mikino ufite kameramani ntibatugonga kameramani motari ngo barampa tugonga bakabyara ntibacitse se ubungubura kabyara barabitwaramo gake sister imeze bite se ni neza se ko ndi kubona se ufite kasike ufite moto yawe ishyanze kumvugisha ibintu ntabwo biba byoroshye muri kigali nta mikino iba ihari cika ushobora no gusanga abana muhinduye sister imeze bite se ntanubwo yanamvugisha ibintu biba bikomeye muri kigali mu bakabyaramo kameramani gake ko mbona bari kugenda babaza ibintu by'amasitempa se noneho sisita ko ducitse se eee
ukaba uri igende nta nubwo yanakuvugisha reka reka bintu ntabwo biba byoroshye muri kigali amasaha y'umugoroba nkangaya urabona ko batangiye kugura ibintu by'imyenda niba bari kwenda bagura ibintu byinshi ushobora gusanga baramwemerewe ibintu by'inkweto ariko asanga hahise havaho umwanzuro wo kuba banagura n'ibindi bintu bindi kameramani mfasha tubonye tubashe kwifata neza umwuka ndebera neza niba ariko nifashemo neza barabarinda ngo sera cyangwa barabiguza ariko ngibiriya barabitwaye barabandukana sista vugana na motari vugana na motari ahangaha yeee vugana na motari aragucaga imota moto yamuca 500 moto karime 500 yo kugera he imodoka zipari ku ruhasi nawe kugera he nawe kugera 500 ku kinamba ku kinamba moto 500 ku kinamba ibindi byose ushaka n'ushaka ubihagarika tugenda gake gake namaze kuhabona tukwagiye byanga bikunda bagiye kwa Ive aha uyu musore niwe muhasira akunda kwambika abastayi yambitse ba Nick Dimpose narabibonye yanditse abahanzi bagiye batandukanye yanditse yambitse abahanzi nka ba JSB n'abandi bagiye batandukanye uyu mutipe niwe bagiyeho agira ibintu bya agira ibintu bya jean uko byenda kose ndagira ngo tubitware gake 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 narabonye ndabatwa ndabagenda na n'inyuma gake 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 leza gake la dusuje bimeros cyakoze bogare mezos yeah reka genda mbikurikira naje gira ngo murabi bamenye abaciye hesera bamenye abaci kana mama bitware gake ya kamera mama twara gace batamambona buretse gake niko uri kumbwira ngo tuba tubitwara gake gake siko bimeze ibintu byose ni gake gake siko bimeze tuba turi kubitwara neza cyane byanga bikunda ushobora kuba ariho bagiye impoze yandika n'abandi bantu bandi bagiye batandukanye ndagira ngo ni nijoro mutwihanganire ni nijoro mutwihanganire bogare maze bitose ni fresh musaza mba ndi gukurikirana ibintu gake gake wanze reka mbikore ndagaruka tuvugane sibyo badukubikure ni nijoro ahangaha wahita cyakoze bogare ishyira ahangaha yasa ucukoreramo nahangaha nawe byarukorera niyo mpamvu ibyango byawe mba ngomba kuza kubigura ibyango ndi ko mbona wafunze se byagenze gute noneho tugiye mu kazi gakomeye cyane ashobora kuba aje kumugurira bolo bitware gakeya bogare bitware gake bogare Wabapampe meze bite wakintu mbona Fanny ehe nageze hano ese ntabwo mujya mutana ntabwo iyo wundi wabaye ute ntabwo mutuma uje hano mpaye njyewe na nivire ku gisenge yehova yakuntu abakunda kuva na kera njyewe nivire meze bite se ni wane ni wowe ujya wambika abasitari ndakumva gake bamenye ngo ibintu bya Kigali bimeze gute noneho mpagera nijoro mpageze nijoro ngira kamera abantu bagiye tuciraho kamera ibintu byose ndi ngiye wanga mpita mbona ya modoka ukunda kugendamo ndavuga ati byanga bikunda uko yenda kose uriya ni Fanny
ari umuntu yemereye ko agiye ko kazamugurira stemba ndavuga ndabitwara gake ibyo se bwe ni uko reka tubitware gake yego ni byanya cyane ibyo bwo kugira ati bese umunyamakuru twemera pe tunuba ujana kugira uti urazi ngo yebego ricyabarega kina bafiriye ikigashe kwa papa na farige gafurisa ibyo bintu nabo mbikunda nge bani yari igaritsi kameramani oya kamera yabikatinze umva rero ngo bwe yabikatinze ntago bi yabikatinze mwe ni mukomeze gahunda zanyu yabikatinze je turi gahunda yabikatinze Ya bikati. Ariko menya ko ari umuntu yemereye Steve. Ase wakumenya cyane. Yabikubye mana, yabikubye ntago biriho. Maze kumenya yuko yamwemereye Steve, ndavuga ati ndabitwara gake kugira ngo mbashe kumenya ibyari cyo. Maze kumenya ibyari byo ndavuga ati ese ni kwa kundi bagenda bagatwika koko? Kugende nenje mfite gwa dakwereka abantu mu yanda Kigali ikintu biba ari meza ariko mitambuta mu ndavuga ati kano kane kinakurikirane wasanga ari byanyu mwata muvivura mu banyamakuru abanyamuka byanyu ntabwo yabinyemereye wewe muriyeru no namuriyeru no bucebuke iyo mpamvu kameramani wanje yahise abikata yabizinije bani kwikomere uyu ni wawe umuturanye hose urukumva nta kwakintu waranakuza akino nakuba sibyo rero nawe uciye kuri bunge byati hanzo muzangiye ase mama hapa nemi washata mera wese bagira n'umuspita n'umuspita nawe yes iyo ngiye ari ku imba baramfashe kiri gikiri kunyereka n'isikizimo da data we ingi yinwe tere we data we Inkwano kanga bwira Inkwano ni yabayevu base ahubwo na kane simubwiye ngo yemere ntabwo yayigura nawe ariko nawe yarayibabaje ariko nabayevu bano bajinga bagiye baje nari pe ariko Inkwano ni yovu ahubwo buyovu wese uzaza kurira hanga aho muswekere katurebire Paris iyi Paris ifana mihe kipe ya mano reka ko neza genda nyamadura yanjye Kiramo bagace. Ara na mafara wa. Ni kuramwe ko ni urebe mu mono. Kiramo inkweto. Ndagutegeka. Mu ndiri yanyu guyakera. Ese na mafara aja kugera. Wandi crash. Asha ureza shaka ngaye harya gashaka. Ngo ni mera. Ngo ni tarane. Tarane se ni. Ngo ni mukinyarwanda nangaye. Yego. Nagutse bana. Ngo ni kugira ngo ni bavuze tarane. Gutwe gutwe ni igendera. Oh yes.
tavuze mu kinyarwanda cyangwa ubuhanga ubucumi kuba ni butarize gende baragakegake orohamo ven elangai la kuri buri yari ko ari warasenze mu buri nase enda urashaka ukabarese I don't know. Hari bindi ushobora nani yabo bagire gatukuri mese gasari eh sungu ushaka ubaga mba nawo yabo mese gasari sanze siguranga abugo mungaza oya ayi make sanza sanza I'm going to go to the house. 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 I'm going